Nkubwire. Sobanura nawe ushyiramo ubuyobozi. Kabisa ndaje tuvugane. Ntabwo biri buvemo. Kuki umujyanye muri iyo nzu? Ntabwo byavamo. Inda igejeje amezi 9, igejeje amezi 8. Wabibonye? Wabibonye ibyo nakubwiraga? Ako se musaza, wambabariye kuko. Ariko si nkawe kubizi ko ari uko mutamenyaga n'ubwenge. Urabizi no kurya rimwe ni ikibazo, warangiza ukaza ukanuye amaso. Dore ngaho agiye kuvuka. None se Hagiye kuvuka, uri kubona ziranga n'irwaga ndagiye arizo zizahahira abantu batatu. Urabizi nawe kugira ngo None se ubu uranyirukana, nyine ndagenda. Reka tujye twumvikana. Mere yarakunsigiye, si wowe mukuru kuri njyewe. Nirirwaga ndi gukoresha uko nshoboye ngo urye. Urumva kubamo amadari biba byaraguhaye isomo, uranyumva neza? Sibyo gutera abantu agahinda gusa. Ubu nta soni ufite. Njyewe ndakubwiye ngo narakubajije ngo icya mbere ninde waguteye iyo nda, wanze kumumbwira. Uyu munsi dore yavutse. Ikintu kiriho Ikibazo cyawe. Manza unyumve, manza unyumve. Ega ikibazo cyawe mbikubwira, wari kugenda ukamutera hirya. Niko none uri kugira ngo ndabyihanganira se? Ubu ngubu byanakomeye. Ariko umugabo wanjye wanteye inda. Yarayiguteye, niyo mpamvu naje nshaka kumumenya. Ntabwo nshaka ko iyi nda ivukira aha ngaha. None Nta se nubwo birashoboka. iravukira hehe? Turagenda njyewe ndagushorera Njye nyereke umugabo wawe yarambwiye. wayiguteye. Bitari ibyo ntabwo uranyira. None se musaza wawe ntabwo uranyira, ntabwo uranyira, none uri kugira ngo njye hepfo. Reka nze nkubwire icya mbere, reba ukuntu nsa mbere na mbere. Nanjye rega. Usibye nkamwe muteraga n'abana agahinda, ubu uri kubona ukuntu nsa mbyishimiye. Musaza Ukuri wawe ukuntu basi nsa mbyishimiye. mbabarira, Njyewe mbabarira ndakubwiye ngo n'ukuri kw'Imana. Kuva wari warayimisha ubundi imaze amezi 5 aba aribwo mbwira gutwika. Wahoraga None se uri nari kurukaguzwa muri kubigenza munsi. ute? Urumva? Nari kubigenza Uzi akazi ute? nkora? Akazi nkora ni ukazi kari ukwirirwa ndi kwahirira inka za rubanda. Nanjye None se ndabizi. Baretse nkubaze, nimba nawe kuguhahira ntabishoboye, ubu n'uyu muntu umugerekaho biragenda bite? Nyine ngo nsubize. Urumva? None se amaherezo ni ayahe? None uri kugira ngo mbigenze ute? Nakubwiye ngo nagufatiye icyemezo, ubwo umunsi ni njye nawe. Iyi nda ntizigera ivukiraho, uko byagenda ubyibagirwe. Ndagushorera, Musaza, mbabarira, ni wowe ndagushorera. wenyine mfite. None se Hamagara ubu ubuyobozi. najya he? Hamagara ubuyobozi buzana. Mvanaho Mbabarira imishingo. n'ukuri kw'Imana, Mvanaho ntabwo imishingo. nabona ahantu Mvanaho najya. imishingo. Nta Ese najya he musaza wa, najya he? Ndakubwiye, manza Uranyirukana ndajya Manza he? unyumve, manza Ayiwe unyumve. Mana we. Imyaka zisize urazizi. Oh. Ni wowe wari nka mukuru wanje, waragiye kubera akaguru kawe kakunaniye. Nahoraga ndi kukubwira Se wanga musaza, kubyumva. wagiraga ngo Ugu basi munsi mbigenze ute? Ugu munsi nta nubwo ibyo bintu muri kumbwira nshaka no kubyumva. Ibyo jya ugomba kubimenya. Uranyumva neza? Mbabarira, Wowe akabyara we, mbabarira musaza. ndekura. Basi ndapfukame, basi mbabarira. Ntiwari usigaye uritahishwa za saa 3 za nijoro ukansanga aryamye hano? Ariko nabaga mvuye mu kazi. Ako kazi wabaga uvuyemo ngiki cyo wasaruye rero. Niyo mpamvu nanjye ako kazi wabaga uvuyemo nshaka kugira ngo unyure hano ugende None se nunyirukana unyereke. ndajya hehe? Nunyirukana ndajya hehe? Hari Uragenda. ahantu mfite ho kujya. Nta hantu ufite ho kujya. Oh, Aha ngaha Ese musaza, mubaze waretse tukabana nyine kanze ukuri nkubaze. ko natazakubangamira. Ntabwo nshaka izo mijembo utanatuma Ntabwo ngucira inkoni hariya. nzakubangamira ni ukuri kw'Imana, Nyine ariko kankubaze. mbabarira wakabyara. Ni wowe papa, Ababyeyi- ni wowe mama. Ntabwo ndi None nyoko, sindi naswo. Ababyeyi hano bahadusize turi bangahe? Ndakubajije. Turi babiri. Urakoze. Uyu ni uwa kangahe? Ni uwa gatatu. Ise ni njyewe nigeze nkuja hejuru? Gusa uri kunjya hejuru gute kandi uri musaza Urakoze. wanjye? Uwo muntu rero wakugiye hejuru niwe nshaka. Musaza wa, mbabarira. Uwo muntu wakugiye hejuru niwe nshaka. Urambwira nta n'amagambo menshi, uramumbwira ntumumbwira? Yarabimbujije, yarambwiye ati ninzagira mbikubwira ngo Urakoze. wamutera ukamwica. Yarabikubujije? Yarabimbujije nyine. Ariko nkudishe wamumbwira, ariko Oya. ubonaga ntagucunda. Ese musaza, wankubita ntwite ariko ushaka Utwite? kuyivanamo? Yanavamo. Reka uyu mwana Yanavamo. Reka musaza, reka Reka- uyu mwana ejo bundi navuka niwe uzaba uri Reka kugufasha nze nkubaze. imirimo. Si uri kumbwira ko ntasigira tuyikuremo ubibone? Yego. Indi ifite amezi 8 wayikuramo gutya? Ubundi kanze tubonane. Umva ukuntu ibintu bimeze. Mbabarira. Umva ukuntu ibintu bimeze. Mbabarira. Umva ukuntu ibintu bimeze. Urambwira nyiri kugutera inda. Halo. Ndi mu rugo. Ndi mu rugo, haza ukandeba. Niyo mari uzuyizanye mwa. Amafaranga arahari, ndi mu rugo rwose nta kibazo. Ay. Imari niyo nkeneye cyane cyane. Reka ibindi byose, ahubwo iyo mari mwa. Iyo mari ndayikeneye cyane. Ndi mu rugo, banguka rwose, ndi mu rugo nta kibazo. Naho imari yo, imari amafaranga arahari ni menshi. Ahubwo iyo mari, mwana uziko nayitindanye. Ahubwo se bagutegurira agacyo urafata ugeze mu rugo mwa. Sha, gira courage mwa. Mwiriwe. Gira courage. Mwiriwe. Mwiriwe. Umva. Ikigabo ngo gikinzera. Wagize ngo ntabwo biragukoraho. Kimaze iminsi kitishura y'umutekano, none kirambonye kikubise mu nzu. Mbese wagize ngo ntabwo nakubonye? Wewe menya ngo ibintu biragukoraho, we ibintu biragukoraho. Kumara iminsi uri guteza imyigaragambyo muri uyu mudugudu wacu, umva sha, umaze kugira agasuzuguro, umaze kugira agasuzuguro. Ariko umva nkubwire, njye ngiye kugenda, inzego nkuru nizo ziraza kukwirebera, wabyumvise? Kigabo, uzi ko kimaze kuzana intuza hano, kimaze kuzana ibituza muri uyu mudugudu. Ab'umutekano nibo bari buze kukwirebera, turaza kubonana ariko sawa. Musaza wa, mbabarira. Mubabarira. Mbabarira. Izina ninde? Ndakwinginze, Izina ninde? mbabarira. Izina ninde? Mbabarira, musaza, mbabarira. Kanze nkubaze, ni wa musore wirirwaga hano, ni Karori, ninde? Ntabwo muzi. Ninde? Ntabwo muzi, ntabwo. Nindungutse se? Oya, ntabwo. Ngo uvuge izina rye rero. Mbabarira. Ngo uvuge izina rye. Mbabarira, ntabwo Uri tururushi? Oya, we, musaza. Uravuga ntuvuga? Oya, Uri tururushi? mbabarira. Uri tururushi? Mbabarira. Ngo ari umunyafu? Utakurira. Si ubu nkawe ngiye kukudiha, ntumfateho, nakubwira ngo ntumfateho, ntumfateho. Urumva? Ubundi ubaga muzima, ubaga muzima. Wari wabona hano uko urara ku matele? Kanze nkubwire, saa 5 za nijoro sizageraga uri kuri telefone, urabyemera? Nayo mfite telefone nanayitaye. Kuva wamenya? Nanayitaye phone. Kuva wa nyine ndi kukubaza. Na telefone. Si wowe ndi kubaza. Si wowe ndi Musaza wongeye kuba umwana mwiza. Si wowe ndi kubaza. Ngiye kuba umwana Ceceka, mwiza, niko mvuze vuba vuba. Mbabarira. Mbare kabiri wacecetse. Wari wambona kuri telefone saa 3 za nijoro? Basi nzayikugurira. Wari wabona ku rurukuru yanjye ntashye saa 3? Nzayikugurira. Nawe nzagushakira Ubundi bagamuzi. umukobwa utera inda, ndakwinginze. Mbabarira. Mbabarira. Ijambo ni wari rivuye mu kanwa. Mbabarira, ndibeshye. Ngo uzanshakira? Mbabarira, ndibeshye. Ngo uzanshakira? Musaza, ndibeshye. Ndaca n'iyindi, ntugire ngo irashaje. Ndibeshye, musaza. Mubabarire. Mbabarira. Mubabarire. Mbabarira nkubwire umuntu Nakubwiye ngo ndaca indi. Nakubwiye ngo Reka ndaca indi. nkubwire umuntu Uravuga wayinteye. ntuvuga. Reka mbikubwire. Uravuga ntuvuga. Reka mbikubwire. Uravuga ntuvuga. Reka nkubwire umuntu Izina rye niryo vuba. Bamwita Musirikare. Musirikare wowe. Musirikare. Musirikare yagukangishije iryo zina ariko. Yego. Yego. Oya. Warumvise ngo ni musirikare, ugira ngo kuba iwanyu tumeze gutya ngo kuraryoshye, ugiye kugira Musaza, ndavuze ngo mbabarira. ceceka. Guhera aka kanya rero si ikintu kigiye gukurikira. Ngiye kugushorera umungezeho iranyana yimbwa, iranyana yimbwa, iranyana yimbwa. Imbwira ukuntu yanyuririye mushiki wanjye. Ndagushorera. Mbabarira. Yagufatiranyije kuba uri imfubyi, uravuga ngo kubera mpaga icyo nshaka. Niyo mpamvu nabonaga buri kamwe kose urukuza akagutiya keza. Ubundi wayakuraga he kutajaga aramuka? Wayakuraga. Ni musirikare. Urakoze. Urakoze. Kanze nige ko ubundi nje nawe tubonane. Ndagushorera mpaka nkugejejeyo. Kandi niko bimeze. Haguruka vuba vuba. Si wowe turi kuvuga. Si wowe turi kuvuga. Nakubwiye ngo haguruka. Ni wowe turi kuvuga. Nyikuremo ubibone se ko biri seri. Nkuretireho umugeri ubibone. Nyura hano. Nyura hano nkubone. Vuba ariko vuba. Vuba nkubone. Ihute. Vuba nkubone. Ndebera ziriya nyana z'imbwara zirabyukira umuntu ngo amafaranga y'umutekano, umutekano si urugi rwo ko rutari kugenda rwabaye ikira. Nzakwepana nabo paka ibyo by'umutekano baje barabijana iyo hirya. Ingufuri iri hehera, ingufuri yagiye. Bite? Ni amahoro. Mumeze mute? Wagira ngo uragiye se? Iyi nari ngiye ku kazi bari kunshaka. Ku kazi bari kumpamagara amasaha yansize. Rero mu rugo nanjye byanze. Bamaze kubona inda ari nkuru nyine. Bambwiye ngo ninsanga umuntu wayinteye. Baranyihanganiye bihagije. Ninje kukureba nyine utere uko tubigenza. Uje kundeba inda. Inda. Inda si none, inda ngo ngwiki? None se? None se kirimo. Nawe ariko nawe nta kigenda. Ibintu bamuca rusanze kubona mwabana. Ko ntakubwiye ngo ngufashe tuyikuremo ukabyanga. None kugira ngo ufashe iki? Se gukuramo inda niwo muti w'ibibazo. Je ntacyo nagufasha. Erega ku bushobozi bwawe kurera umwana. Genda ubambane nayo. Oya. Nase nagufashije buri kimwe cyose. Iwanyu ugenda uhangane nayo, ubane nayo. Nuko nasinje nta bushobozi mfite bwo gutunga umugore. Byashoboka banyirukanye. Wapi, none ko nta bushobozi mfite bwo gutunga umugore. Reka nyine tubana. Tubane kwa mama, bahita banca mu miryango. Turanaha abana yewe. Aya ntabwo byashoboka. Urabizi sinijuje imyaka. Narakwihanganiye ubwo nyine wanga ko mba aha ndajya kuri polisi. Nyine umva nyine. Oya. Hari Nta bya nyine, nta bya nyine. Hari ukuntu twabyumvikanaho bitarinze kuja ngo kubana kwa mama, ngo nawe kwa mama, ijana kwa mama. Wayineze uyobewe kuba kwa mama None wawe. Se kandi nkubwire ukuntu bimeze kuri polisi, nawe urabyumva, kuri polisi birakaza. Ndajya Reka kuri tugire polisi. ukuntu tubyoroganiza, sibyo? None kwa mama ko bitashoboka? Birashoboka. Ntabwo byashoboka rero. None tubigenze? Ubwo wowe nyine hari ukuntu twakumvikana n'udufaranga duke nkakurebera, ariko kwa mama ntabwo byashoboka. Ukagenda ukabwira iwanyu, ukababwira uti: "Nje rwose umuntu wanteye inda naramubuze." Ushobora no kubabwira ngo nagiye mu Buganda, kuko abantu b'iwacu bose bazi ko niberaga mu Buganda. Nje niberaga mu Buganda. Aho nyine ndabizi ko uhari. None se ndahari, none nyine wowe nawe Utekereza ukuntu tworoherane. kubyara, nkabyara uhari ariko udahari. None se kubyara nyine ni ukubyara. Erega hari n'ukuntu umuntu ageraga guca yatwita umuntu akayikuramo. None warabyanze, none simba warabyanze wareka kungora. Ubwo nyine ngiye kuri polisi. Ese ugiye kuri polisi ugiye kumara iki koko? Ngiye kubabwira ko Chérie, subize ko ngukunda, urabizi. Oya. Chérie, yumva, urabizi rwose, urabizi uri Kereka uwanjye. niwemera tukabana. Ah, tukabana he? Mama yanyica. Urabizi ndagukunda, twa turimo nakuririmbira. None se uberuka kutundirimbira? Mukobwa mwiza umarayika, ndamutse nk'ubu. Ntabwo nshaka undirimbire. Hasi none ushaka Mbabaye. iki? Mbese mva chérie, yishime, humura, njyewe ibibazo byawe byose ndabikemura, ariko ibyo kubana byo kwa mama ntabwo birimo njyewe. Akaza hano bikemura. Ndakwiye kukunda cyane, ndaguha amafaranga twatumira kuririmbira. Okay. Ndagukunda si ibanga, ntabwo. Ntiwari ukumbwira ngo ajye mu Buganda? Wari ukumbwira ngo ajye mu Buganda. Sawa, nguyu icara, icara mushiki wanjye. Mbere na mbere mbwira ngo wamukoreye iki? Wowe wundi wowe. Urambwira ngo wamukoreye iki wowe? Ubundi wowe. Wewe. Ariko vira mu rugo rwanjye. Mureke gushwana. Ubwire nawe, wowe abakobwa bose ugenda. Umva se nkubwire. Kumvikane. Utitwaje izina ufite n'icuri, mushiki wanjye uragiye kubyara umujyana, ugiye kumusigana, rero namukoze ndamanuka nari James, ukuntu ibintu bimeze. Ndamanuka, uranyumvisha? Ukuntu ibintu bimeze. Winyumvisha? Je mushiki wawe ni chérie wanjye, ndamukunda. Ahubwo Ndanamwemera. wowe. Wowe reka nkubaze. Urahubwo. Reka Chérie, nkubaze. ndagukunda, urabizi. Uyu ninde? Uyu ninde? Uyu? Uyu ninde? Uyu nyine. Sobanura. Umva mubwire. Sobanura, ntarashyira mu buyobozi. Kaza ndaje tuvugane. Ntabwo biri buvemo. Akugiye. Kuki umujyanye muri iyo nzu? Ntabwo byavamo. Inda igejeje amezi 9, igejeje amezi 8 nta Wabibonye? nyina. Wabibonye ibyo nakubwiraga? Musaza, ariko wowe ntabwo Wabibonye? yakubwiye ko ari Wabibonye? umukozi wiwe wamuteye inda. Nawe Nawe ngo nawe gabanya. mukurikiye. Mva ukuntu ibintu bimeze nyine, umva nyine ukuntu ibintu tubyoroshye. Ubundi we reka nkubaze, ni Chérie, gute inda Chérie, igera tuza. amezi Chérie, tuza. 8 Chérie, nta sume, nta Chérie, ibintu tuza. byanjye, ibintu Wowe, byose Chérie, byanjye nanjye bibazo. kuba Musaza. umugabo. Kuvuga Musaza, wowe. niwe wanteye. Jewe urumva uburakari ngo Umva ukuntu ibintu bimeze. nanakwicara hano. Umva ukuntu ibintu bimeze wa muntu. Ni ngombwa. Uyu mushiki wawe ni chérie wawe. Uriya ugiye muri aninde? Uriya ni mushiki wanje. Ni mushiki Bamuteye wawe? inda. Iyi bamuteye inda mwana. Bamuteye? Bamuteye inda. Nawe Ibintu uza byahise kuyiterura? bigera. Wa nyine nje n'utwo. Wagiye kwimura? Wowe ntabwo nzi ko yamuteye, nje n'utwo byarageze ko dufite gahunda yo Ibiti gushakana. byagize. Chérie, reka nkubaze, inda igejeje amezi Oya, aho ngaho umva, 8 umva, yose, umva mu nta sume, Umva ntaki. mubwire. Ese nijya kubyara ubundi nzabyarira? Umva umva bari kuko ntabwo Yarasaze. Iyi mbeho yose iri mu Bamuteye iri mu biki? Bamuteye ari umwana arisesengera mu mutwe. Itonde, buretse. Bamuteye. Ushaka icyo wowe uri gukomanga si bamuteye Umva ari mushiki wawe. nkubwire. Uriya ni mushiki wawe. Njyewe nkubwire, ndashaka amafaranga. Ceceka ariko wowe. Ese wowe vipi zawe uri kunkubitira iki? Ntabwo wageze ku We mugabo wanjye. ushaka icyo wowe ukomanga, wabyumvise? Uriya ni mushiki wanjye. Uriya ni mushiki wanjye. Utera mushiki wawe ndaguterera. Chérie, have. Urambwira. Uriya ni mushiki wanjye. Njyewe nawe mwebwe ubundi mwebwe. Ntabwo nzi umuntu wamutenda, ntabwo ari chérie. Chérie, oya, oya chérie. Njyewe narabibabwiye. Chérie, chérie, tuza. Uzi ikintu kiri? Tuza. Uzi ikintu Tuza. kiri wowe? Yego. Ngiye guhamagara abasirikare bashinzwe umutekano. Areka. Ko warananiranye. Uyu ni umugore wanjye. Uyu ni umugore wanjye. Nitare tana mushiki wawe. Uriya ni mushiki, umukozi n'ubwo amutenda ni mushiki wanjye. Chérie, ni wowe wanjye, ni wowe wanjye. Uzi ukuntu ibintu bimeze? Ni wowe wanjye. Njyewe icyo nari nshaka, Sibyo, tuza. icyo nanagukuriye mu rugo kwari ukugusigira izi mbesire z'abagabo. Muramu wanjye. Ese musaza, uransiga hano kandi afite undi mugore? Warasaze. None nje waguteye inda ni njyewe mugusize. Umva n'ikindi. Ubatunga ari babiri ntagiye. Sheri tuza, ariko sheri umva se. Sheri umva nkubwire. None se uratunga abagore babiri n'abana babiri? Bitwaye iki? None se ubwo twese tuzajya dushyira mu cyumba kimwe. Wowe wifata ukambeshya ngo ndi mushiki wawe. Mva nkubwire, ugomba kumpa amafaranga nkajya. None umva nkubwire. Ariko umva se nkubwire. Ntabwo byavamo. Mwese ndabaha amafaranga. Indigejeje amezi. Mwese mwakora amagambo. Mwakora gushaka iki? Icyo washaka se. Icyo mwashaka sinakibahaye. Aiga mana we. Ariko ubundi singira ngo abakobwa beza bagiye kubengera. Ndaya wowe uri kuvuga ngo ndaya nawe. Wabiciwe ku mugabo wanjye. Umva bavuze ngo iyi ivanye mu rugo rwawe. Ivanye mu rugo rwawe. Ngo guki wabiciwe muri kumwe. Wowe muri kumwe. Ni muhanga. Ni muhanga. Ari n'uyu nguyu ni nyiri ubugume muri uru rugo. Mwese ndabakunda ko ntawe uraguma hano.